Nk'ibisanzwe nanone nongeye kubasuhuza mwebwe mukurikiye amakuru tugera tubagezaho kuri Ragarazia Africa. Izere ko rero mwamaze kuba mwakora subscribe kuri YouTube channel kandi nawe utarakora subscribe nicyo gihe ngo udukorere subscribe. Mumeze ko bashimira rero ku mwanya mwamwaduhaye kugira ngo mumenye amakuru abagezweho muri isi ya rurema hawa mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku mpande z'isi zitandukanye. Imana igikomeza kubarinda ibaho ubuzima bwiza mukomeze kugejuru cyane cyane mu iterambere cyane ko buryo icyambere nuko umuntu abona ari kwinjiza amafaranga ibintu ari gukora akabona biri kugenda biba ari byiza cyane biranashimisha akaba n'impamvu rero mba nagize ngo nubwo mba muri mu ma business atandukanye muri guhiga higa hirya no hino avuga reka mbahe n'amakuru mumenye ngo hanze aha bimeze gute anwa mutari kandi ngiye mba mabere mba mababereye mbagira ngo mbabwire ibiri kuhavugwa. Fireman rero Fireman ni umuhanzi ukomeye cyane umuhanzi urimba mu njyana ya rap kuzwe n'abanyarwanda benshi ndetse n'abandi bantu bari hanze y'igihugu muri ramitsi rero akaba yarahawe ikiraka cyo kuba yatangira kuririmba mu ndirimbo izakoreshwa muri filime Rocky yaragiye gushyira hanze yitwa Umutima w'umusirikare. Fireman ni nziza cyane nizere ko mwamaze kwireba kugira ngo nawe mukomeze kumuzamura mu muteze imbere kandi koko burya birane ibyo bimuha amafaranga mutabirebye yahomba akajya kureba ko yatangira na bagahinga amashu cyangwa se agahinga ibintu by'indabukono. Fireman yahundagajweho ibicwa amafaranga mu birori byo kumurika filime ya Rocky filime nziza cyane filime mujye kuyireba mujye kuri website mure musacinge Rocky agasobanuye n'ibindi ngo niba ari akadomo wawa akadomo ntago mbizi mugende musacinge icyo nzi cyo ntago mubibura filime imaze kurebwa n'abantu benshi cyane. Mu gitaramo cyo kumurika ku mugaragaro filime yiswe Umutima w'umusirikare yakozwe n'Uwizeye Mariko uzwi nka Rocky Kirabiranya Kimomo umuraperi Fireman yagiriye umugisha wo guhabwa amafaranga no kuzakorerwa album bagiye kuzamukorera album Fireman umeze neza cyane peace ndagusuhuje cyane kandi burya nanjye ujye unyibuka nimero yanjye ya momo ndaza kuyiguha ariko ndaza kuyiguha nawe ujye unyibuka nese kwa bagutayemo ibikiri nanjye ngo bamvuga ngo bajye kureba indirimbo yawe bana iyi filime yamurikiwe muri Park Inn Hotel mu ijoro ryo ku wa 25 origana ku wa 26 werurwe 2023 Fireman yagize uruhare runini kuko indirimbo bifashijemo ari we na Sibize bayiririmbye indirimbo imeze neza cyane ifite amashusho ndirimbo numvise umuntu wa mix nzi ni Bobo Pro de mix ibi byatumye atumirwa ndetse ateganyirizwa umwanya wo kuririmba indirimbo afatanyije na Sibrize icyakora ahagera atinze bikomeye Fireman utazi Fireman time management yawe iri gukemangwa ahageze utinze watwiciye vibes ye isinuza stage riba kugeneye ziragabanuka what happened kugira ngo dukore ibira bintu kirirwe kandi afara twa tugutegereje Fireman yageze ahabereye igitaramo atinze ariko twamenye amakuru ko uyu muhanzi yatinze ari kwita umugore we baherutse gukorana impanuka burya Fireman agira gahunda burya impanuka yari impanuka ikomeye cyane aho yagiriye mu bitaro Kanombe amara iminsi avuye muri raminsi mike yishize niyo mpamvu yatinze nyuma yo gusaba imbabazi Fireman yanditse umuziki aririmbira abari bakoraniye mu cyumba byari byitezwe ko kigiye kumurikirwamo igitaramo
Bwarageze hagati ro kikimomo yaje kumwaka ingofero yari yambaye atangira kuyizengurutsa mu bantu bari bitabiri iki gikorwa buri wese yitanga uko yifite mu rwego rwo gufasha uyu muhanzi uherutse guhura n'ibibazo by'impanuka ikomeye yatumye umugore we ajya mu bitaro hano hantu. Abana ndashimira abantu mwe muri muntu usamwe ari muri muri iki gitaramo mwafashije our brothers Shabaroki, yaba burya hari Rocky hari Fireman burya iyo mukozi ikikorwa nka kiriya bari ibintu bya danje. Baba umugore wagiye mu bitaro Fireman yahuye n'ibibazo ariko ramunsi bamukoreye agashya bamuhipinda atangira no kuribara yarabizeriza cyane. Uko ingofero yazengurutswaga niko Fireman yanatanze nimero ze kugira ngo utayifite mu mufuka utayifite amafaranga mu mufuka abe yayashyira kuri telefone mu mwanya twumva message. Nibarabambwiraga ngo ha irabwiraga ngo congratulations waramuhaga ibiceri I don't know but cyagaragaye icyo nuko yahakuye amafaranga atari make. Mu magambo ye nyuma yo gushyikira amafaranga yahawe Fireman yagize ati ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha. Nibaza ko n'undi wese byabaho nk'ibi nawe byamukora hano ati ibintu birandenze ndabashimira cyane rero Imana ibakubire karindwi aho mukuye ihasubize inshuro zigera kuri zirindwi. Ni igikorwa yakurikije indirimbo umuhungu wa muzika nyuma yo gususurutsa abari bakoraniye muri ibi birori ubuyobozi muyobozi kaje byageze saa saba na 35 AM inyungu z'abahanzi yahise yemeza gukorera uyu muraperi album indirimbo umunane muniga nawe yamukoreye akantu ka danje Kenny Mugarura umwe mu bayobozi ba sign sasaba minute sasaba na minute 5 AM limited yitwa East Fix TV icuruza ibihangano by'abahanzi bitandukanye ari nayo igiye gucuruza iyi filme ya Rocky yabwiye Fireman ko yari mano ntoya amuhaye kuko ashimishije abantu kandi atari iby'ubu ahubwo ari ibintu amaze igihe akora. Nyuma yo kwemererwa gukorerwa album Fireman yashimiye ubuyobozi bwa 7.5 AM Limited abizeza ko nibamukorera ibyo bamwemereye nawe atazigera abatenguha. Nyuma yuko Fireman aririmbye hakurikiyeho umwanya wo kwereka abari muri iki cyumba agace gato k'iyi filime nshya ya Rocky Kimomo mu bavuze amafaranga baguze filime Judith ni Yonizera niwe watahanye agahigo ko kuyigura menshi kuko yayiguze yasaga miliyoni n'ibihumbi 500 by'amafaranga y'amanyarwanda mu gihe witwa Sunday Justin we yayiguze miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Uretse abaguriye iyi filime aha undi ushaka kuyireba yanyura hano akabasha kuyikurikira agangiye kubabwira cyane ko yanashyizwe ku giciro gito cy'ibihumbi 500. Iyi filime iri kuri website ya Rocky Kimomo agasobanuye Rocky Entertainment www.rockyentertainment.com n'ibindi ba mugende you have to search ariko nizera ko murabibona ijana ku ijana.
Iyi filime igaruka ku nkuru y'umusirikare uba ari mu myiteguro y'ubukwe, ariko bikaba ngombwa ko ajya gutabara mu gihe avuye ku rugamba agasanga inkuru yuko umukunzi we bamwishe nyuma yo kumufata ku ngufu. Umusirikare wahise ugira umujinya ashaka kwihorera, gusa bimwinjiza mu guhangana n'imiryango y'abamwiciye umugore nayo itaragafu k'imvu ivugwa rimwe. Bimusaba pressure danje niyo nzima. Alfred usanzwe uzwi mu mikino ngororamubiri niwe ugaragara muri iyi filime nk'umukinnyi w'imena, mu gihe inagaragaramo abandi b'ibyamamare nka Young Grace, Anita Pendo, Serija yamuremye n'abandi batandukanye. Ku kwikubitiro Rocky yasohoye ibice bibiri by'iyi filime, icyakora ahamya ko mu minsi iri imbere azaba atangiye ku bindi bikurikira. Ibi birori byari byitabiriwe n'ibyamamare byiganjemo inshuti za Rocky Momo. Fireman yashimishije abitabiriye ibi birori, bahita biyemeza kumukusanyiriza ubushobozi nyuma y'ibibazo amazemo iminsi. Umwe mu bayobozi cyangwa se mu buyobozi bwa Limited ijeje Fireman ko bazamukorera album y'indirimbo umunane, mbega byiza, wow. Fireman ameze neza, ibingibi ndabikunze cyane nanjye, ariko waba umuhanzira ndareba ukuntu nawe umuhanzi kandi proper, I know. Nzi ibintu byo kuririmba, hari indirimbo nyinshi mba nabandikiye, harimo inuza bari mu ndirimbo nandikiye yitwa Imvune, ivuga ngo iki mbatemo mureke mbyine cyangwa mbireke kuko nasanze ari kimwe. Kigali turoza karinge dufite yacu turaruza imvange, muyede ku ndege bikini gitiyo byo birahenze, Kigali inyuma zibirenge bonkorera ngo nikigire ubwenge, singongo ngo mbabwire ibyanjye ashabuka wowe dukore tugende, reka nisomere ifege na konsenge na bindembe, Kigali yabaye ngari mora nzerera nabaye fani, no kurya bimbana imihari kuko mbona isosi nkabura ubugari, n'umupagasi w'umusazi kuko ibyo nkora sinzi iyo bigana, nahuye na ka mugi ya nyamburu twanyansiga ku gasi. Imvune Yaman, reba ko nanjye ndaza gukuba Rocky mumenyesha ko nyine ingi yari imana imeze nka zahabu, ashaka yanamuhashyiri kare ba demeni banuza bataratangira kundwanira nka zamura ibiciro. Fireman byaramurenze yizeza abo muri Limited kutazabatinguha. Fireman yashimiye Rocky amufashije gukusanya ubushobozi yakuye muri iki gitaramo, amaze gushika mu byicaro Fireman atangiye kubara amafaranga yahawe. Nubwo atari atumiwe ngo yishyurwe, Fireman yahakuye amafaranga akabakaba ayo benshi baririmbira, amafaranga ni menshi rero ukuntu nyuma yo kuyakubita umufuka, Fireman yasubijemo ingofero akurikira filime ya Rocky atuje. Iyi filime nayo iri mu zifite umwihariko wo kuba isobanuye. Filime Umutima w'umusirikare iri mu zikoranywe ubuhanga zigiye ku isoko ryo mu Rwanda, kandi umufotozi umaze kubaka izina Kadafi nawe agaragara muri iyi filime. Anita Pendo yakinnye muri iyi filime Umutima w'umusirikare ya Rocky Kimomo, Young Grace nawe yakinnye muri iyi filime yamaze kugera hanze. Filime imeze neza cyane, mugende muyirebe kuri website ya Rocky Kimomo kugira ngo mukomeze kumuteza imbere, na Fireman mukomeze mumufashe, you know, mukomeze mumubwire muti congratulations cyane ko arabata mu album y'indirimbo zigera ku munane. Fireman kudya shapo kabisa, ariko nyine kiri kiri nakubwira muntu wa vibes undukuru ririmba congratulations
Imana igikomeza kugushyigikira. Abantu mudakunda Fireman mutangire mu mukunde ejo ndarabatama ibigoma bimeze neza cyane. Wo turakora subscribe rero kuri Razia Africa. Dukore subscribe ngibisanzwe muri kumwe na NGD. Nzajya mbatamo n'ibintu by'ibigoma, you know, maze kubatama ingoma mugende maze kubatama ingoma nyinshi cyane. Arimo yitwa Revenge isi n'indirimbo zabaryohereje. Nkaba nanone mu makuru mba nabahaye amakuru meza, amakuru abagezweho muri entertainment. Mukore subscribe kuri Razia. Mukore subscribe cyane ko nabakunda cyane, ndi umuntu wanyu. Imana igikomeza kubaho umugisha, ibashyigikire mu bikorwa byanyu. Ndabashimiye cyane cyane ariko naho ubutaha. Ciao ciao.